Igitabo cy'umuhanuzi Obadiya. Iki ni cyo gitabo kigufi ku bindi byose byo mu isezerano rya kera. Ni imirongo 21 gusa, kandi ukikirebera aho wagira ngo nta kivamo. Ni urukurikirane rw'imivugo ku gihano cy'Imana ku Bayedomu ba kera, ishyanga ryari rituraniye Isiraheli ku nkombe yo hakurya y'inyanja y'umunyu. Ariko kandi hari n'ibindi byinshi cyane hagati aho. Nuko rero, dore mbere yabyo uko byari bimeze. Abantu bo muri Edomu bari bafite umwihariko kubera ko bakomokaga hamwe n'Abisiraheli. Bose bari abo mu muryango wa Aburahamu, wabyaranye na Sara umuhungu wa Isaka, nawe wabyaranye n'umugore we Rebeka, abahungu babiri ari bo Yakobo na Esawu. Igitabo cy'Itangiriro cyatubwiye inkuru y'abo bavandimwe babiri, kandi bike gusa twavuga ni uko imibanire yabo yari iyo guhangana. Nyuma baje kwitwa amazina ya Isiraheli na Edomu, amaherezo yaje guhinduka amazina y'imiryango yabakomotseho, kandi iyo miryango yongera kugira imibanire igoranye nk'iy'abakurambere bayo. Isiraheli na Edomu bagiranaga amakimbirane akomeye mu binyejana byinshi, ariko bari bafite ibibahuza nk'umuryango. Kandi ubwo bushuti nibwo bwahemukiwe kandi bugasenywa n'ibintu bibabaje byabayeho igihe Yerusalemu yahindurwaga na Babuloni. Ubwo Isiraheli yaterwaga n'Abanyababuloni maze bakayihindura, Abanyedomu baboneyeho basahura indi migi ya Isiraheli, hanyuma bafata Abisiraheli babajyana nk'impunzi, ndetse barabica. Nuko mu bindi bitabo by'ubuhanuzi, Imana irega abaturanyi ba Isiraheli ko bagize uruhare muri ubwo bugome, maze aha Obadiya nawe abigenza atyo kuri Edomu. Iki gitabo kigufi kigizwe n'ibice bibiri. Igice cya mbere ni urukurikirane rw'ibirego by'abayobozi ba Edomu, cyane cyane kubw'ubwibone bwabo no kwishyira hejuru kwabo, haba mu buryo busanzwe kuko babaga hejuru cyane mu bitare byo mu butayu, ariko no mu buryo bw'ikigereranyo. Mu by'ukuri bumvaga ko baruta Abisirayeli, kandi ubwo bwirasi nibwo bwatumye Abanyedomu batarebera gusa ubwo Abanyababuloni bazaga kurimbura Yerusalemu, ahubwo mu by'ukuri bifatanyije nabo mu kurimbura. Niyo mpamvu inyuze muri Obadiya, Imana yavuze ko Edomu izahananurwa ikuwe muri aho hejuru yishyize ikarimburwa. Uko bagiriye Abisiraheli, niko nabo bazagirirwa. Maze mu gihe ukibwira ko ugiye kumva byinshi ku buryo Edomu izagerwaho n'igihano cyayo, utungurwa n'uko mu murongo wa 15 insanganyamatsiko ihita ihinduka. Twumva ibi ngo, umunsi w'umwami uri hafi uziye amahanga yose. None se, kuki aka kanya bihinduka nibibe bikibaye Edomu bikaba amahanga yose? Uyu murongo ni ipata, ubundi uhuza icya kabiri cya mbere cy'iki gitabo n'icya kabiri cya nyuma, aho Obadiya atangaza umunsi w'Uwiteka, ariko atari ku bwa Edomu yonyine. Yaguka mu byo yibandaho akazamo n'amahanga yose. Nuko Obadiya akavuga ko amahanga yose y'abibona akora nk'ibyo Edomu ikora, azahanwa n'Imana nk'uko yahannye Edomu. Bazahanuka bavuye mu bwibone bwabo maze barimbuke. Uteranyije ibyo bice byombi, ikivuga ibya Edomu, ikivuga iby'amahanga yose, bitwereka impamvu Obadiya yari ashishikajwe cyane n'iby'icyo gihugu gituranye gito cyo mu majyepfo ya Isirayeli. Obadiya yabonaga ubwibone no kugwa kwa Edomu nk'urugero, ishusho y'uburyo umunsi umwe Imana izahagurukira ubwibone bw'amahanga yose maze itebutse kurimbuka kwayo. Ntabwo byaba ari ibyikoze gusa kuba mu Giheburayo ijambo Edomu cyangwa Edomu ryandikwa mu nyuguti zimwe n'ijambo abantu cyangwa mu Giheburayo Adamu. Muri Obadiya, kwikuza no kugwa kwa Edomu ni umugani w'uburyo ki ubutabera bw'Imana umunsi umwe buzahagurukira ubwibone n'urugomo mu mahanga yose ku munsi w'Uwiteka. Ariko nk'uko biri mu bahanuzi bose, igihano cy'Imana si ryo jambo ryayo rya nyuma. By'umwihariko, wibuka amagambo asoza ibitabo bibiri bibanziriza Obadiya, Yoweli na Amosi. Yoweli yari yerekanye ishusho y'ibizabaho nyuma y'umunsi w'Uwiteka wo guhana amahanga yose. Yavuze ko Imana izakora igikorwa gishya cy'agakiza muri Yerusalemu, kandi ko abicishije bugufi bose kandi bakayambaza bazarokoka. Kandi mu gusoza igitabo cya Amosi, yavuze yuko nyuma y'uko umunsi w'Uwiteka uzaba wahannye ikibi cya Isirayeli, Imana izahagurutsa inzu ya Dawidi maze ishyireho ubwami bushya ku bwa Isirayeli buzaba burimo Edomu n'amahanga yose, yitirirwa izina ryanjye. Uko niko igitabo cya Obadiya cyashyizwe inyuma y'icya Yoweli na Amosi, kigakurikira kugira ngo kirusheho gusobanura ayo masezerano y'ibyiringiro by'ubwami bw'Imana mu mahanga yose. Nuko rero iki gitabo gisozwa n'ibyiringiro bikomeye by'ahazaza. Imana ivuga ko izahembura ubwami bwayo kuri Yerusalemu nshya, ko izahatuza abarokotse bahagwirire bayubaha. Hanyuma uhereye ubwo, ubwami bw'Imana buzaguka bwongeweho n'ibihugu byose by'amahanga akikije Isirayeli. Nuko rero, iki gitabo gito gitanga umusanzu mu ishusho ngari y'ubutabera n'umurava by'Imana tubona mu bahanuzi. Ubwibone n'ubuhemu bya kera by'abantu bo muri Edomu biba urugero rw'imiterere y'abantu n'uburyo bwose duhemukirana, kandi tukagirirana nabi mu isi nziza y'Imana. Ariko Obadiya aragira ati, hari ibyiringiro. Kurimbuka kwa Edomu kwerekana umunsi Imana izakuriraho ikibi mu isi yacu, ariko ikazazana n'ubwami bwayo bw'amahoro bukiza mu mahanga yose. Ibyo bikaba ari byo bikubiye mu gitabo cya Obadiya.